Kandi uzangurira imodoka? Nta n'ubwo nzakugura imodoka gusa. Ngaho noze naba ngiye yanjye. Nzakubakira n'inzu. Se wa imodoka wajya uyicyura he? Imodoka wayishyira he? Nzaba ari mbibonye. Ubu nzigurira akamodoka tuvuga ni akandimbati shade wapi. None se nzayiguhere kuri YouTube? Ni ibyo byo uzabikore, ariko atari prank birebire cyane. Ugiye kurira. Tubireke. Kugiye baba kurira. bari bazabe bahanze amaso. Kugiye kurira. Ntabwo ndira. Ugiye kurira ibyo Ase bintu mvaho. Byakubabaje bingana iki? Ngazangura imodoka pucuri nyawe. Ako warangoye. Niko bikwiye kugenda, ntabwo tuzigera dusiganwa rero. Warangoye. Ibyo tubireke, ariko ntabwo tuzigera dusiganwa. Tugiye kwa Pucuri, tugiye gusura nyogokuru Pucuri. Ariko nanone ntabwo ngiza ryanjye meze nk'iryo rirakangaye, ndimbati. Ndimbati. Ryo rirakangaye, ntabwo ari ngombwa. Hari ibintu ukora ngo hanyuma ukabikora mu buryo butandukanye, wenda sinzi uburyo ubikora, ngo barangiza bakakwishyura n'igiciro, buri giciro, buri kantu nyine, ngo buri kintu cyose gifite agaciro. Ibyo bintu ni ibiki ukora? Cunwa handi biri. Shishankayeye. Edo shuri. Ya ya. Echikuno. Achikanga ngo ya kajumba. Ndoshidi kuno ye. Turakivuga. Cunwa handi biri. Shishankayeye. Edo shuri. Ya ya. Echikuno handi. Achikanga ngo ya kajumba. Ndoshidi kuno ye. Turakivuga Igishinwa. Igishinwa sha. Wabyumvise? Mwabyumvishe udasobanuriye. Reka tubasuhuze rero kandi tubahe ikaze kuri Ndimba TV nk'uko bisanzwe. Dutangiye buriya tubasuhuza mu Gishinwa, cyane cyane ko hari gahunda ndende yo mu Bushinwa, turaza kubibabwira. Uyu mureba hano mu kanya arabibwira. Turi hafi kujya mu Bushinwa, niho nzajya guterera ivi. Niko bimeze. Vuba aha. Nashatse guterera ivi mu mazi rwagati, aravuga ati ni mu Bushinwa. Turaberanye. Ndimbati witeze. Oya, gira icyo uvuga kuri njye. Ndimbati, cyaze reka nkubwire. Cyaze usanga sugar daddy. Urumva? Sekana. Uri sugar daddy wuzuye. Harabura cyaze ubu nka gutyo isi undemera nk'iyi nzu byaba bibaye. Nyine ubaye sugar daddy wuzuye, niko kantu kaburaga konyine. Nta N'imodoka. Ikindi nakwemereye ni iki? Nta kintu nakwemereye. Arebeye imodoka. Nta kintu nakwemereye. Gira gutya muzayimpa. Yanyemereye imodoka. Ubushize nzaza nzi n'aho nitwaye. Ndayigurisha. Namwe nzaza. Ndayigurisha isambu. Niko bimeze. Rero nakagaruka kuri Ndimba TV, ngira ngo dusanzwe tugirana ibiganiro, ariko mwari mutarabona umuntu ufite taye imeze itya, inzobe, umuntu ufite imyaka itari mike kandi mikeya. 12. Ntabwo 12. Imyaka 9 n'amezi 6. Umuntu wavutse, harya wavutse 96? Oya, mfite imyaka 9 9 n'amezi 6. Abantu bajya bakubona rero bavuga ngo uraka. Abantu bajya witwa nde? Ibwira abantu kwanza. Hi guys, amazina yitwa Pucuri. Afite imyaka 9 n'amezi 6. Ingaga sugar daddy we, ngazangura imodoka. So, turi hano tubabwira ngo muze kuri channel, kuri YouTube channel Ndimba TV. TV, tubafitiye boro ya Daji iri kwaka. Wenda tukiri aho, reka tubabwire ko na abantu bari bamenyereye mu biganiro kuri Ndimba TV, ngira ngo barabikunze, ntaho bigiye cyane. Ariko nahoraga mbabwira ko Mfite umushinga wa filime. Ubu kuri Ndimba TV bagiye kujya bareba. Ubu waje indyo imwe wapi, ntabwo kandi igezweho. Yeah. N'ibiganiro bizagumaho, ariko hazajya Imvange. hacaho filime turi kumwe nande? It's me. Pucuri nyawe. Ariko warangoye. Niko bikwiye kugenda, ntabwo tuzigera dusiganwa rero. Warangoye. Ibyo tubireka, ariko ntabwo tuzigera dusiganwa. Warangoye. Kugora ni uko tuzaba turi kumwe end time. So rero tugiye gukora filimi nziza cyane. Abazazikunda mujye mutubwira, mukifate aho mubona bitagenda neza mujye mutubwira. Tugiye kugenda tuhagenda tubakorera banga nziza zigiye zitandukanye, kandi ndakeka ko muzabikunda. Ibiganiro nabyo mujye mukomeza mubikurikirana, ibintu byose ni munange. Yego. Cishankanye. Pucuri. Aha. Ubundi izina Pucuri rituruka he? Na Pucuri rero ni izina riba rikurije umuntu, saa izina murakubaye n'iryitwa, ariko iryo abantu benshi banziho niryo ryankujije. Watangiye uri agapucuri? Cyane, gatoya. Irino josi ubona rimeze burya, bajya bavuga ngo ni umuyongoyongo. Urumva kajosi kakameze gutyo, kariho utuboro boro bita imihiro, utuntu Imihiro. bitwa imihiro ya sorry ya. Imihiro. Rero nitwaga Gapucuri, udusatsi tw'akare nyine rimeze nk'agapusi. Uzi ko no Rero nitwaga kuri Pucuri. no kuri TikTok witwa Pucuri, no Yes. kuri Instagram witwa Hose ni Pucuri. Pucuri, no kuri YouTube channel yanjye nitwa Pucuri, ahantu hose ni Pucuri. Buriya mbega wumvisha akapucuri. Ubu se tekereza rero igihe uzaba warabyaye Bazaza baje gusura njye munyogokuru w'abana banjye. Pucuri. Yes. Tugiye kwa Pucuri, tugiye gusura nyogokuru Pucuri. Ariko nanone ntabwo ngisange yanjye imeze nk'iryo rirakangaye, Ndimbati. Ndimbati. Ryo rirakangaye, ntabwo ari ngombwa. Pucuri, hari ikiganiro numvisha ahantu. Ni hehe se kandi? Nta nacyumvisha uvuga ngo hari ibintu ukora, ngo hanyuma ukabikora mu buryo butandukanye, wenda sinzi uburyo ubikora, ngo barangiza bakakwishyura n'igiciro, buri giciro, buri kantu nyine, ngo buri kintu cyose gifite agaciro. Ibyo bintu Hanyuma? ni ibiki ukora? Okay, example. Ubikorera abandi? Urugero, ibyo bintu nkora bitandukanye ni nk'ibi ndi gukora hano, urumva? Icyo ni kimwe. Ni kimwe. Ikindi ndakeka mwarabibonye, igihe mbona naragicyuye ni ukujya muri videwo, namara kujya muri videwo bakampemba. So bitewe n'ibyo nakoze, nacyuye award, mfite award, icyo naragicyuye. Wakoze ibiki buriya? Ngwiki? Wakoze ibiki? Nakoze ibiki? Nakoze ibintu bigaragarira buri wese akabikunda. Kiriya gihembo ntabwo ari wowe wari ugikwiye. Uzabaza uzi abanyarwanda barira hano hanze, nta n'umuntu ndabona muri comment ahantu hose avuga ati: "Pucuri ntabwo igihembo gikwiriye pe," ati: "Wowe waragikobokeye." Oya, kiriya gihembo- Serious, naragikobokeye. Nanjye nivugiraga kiriya gihembo ni icyawe. Nari ngizemo njye naragikobokeye, njye Shuri. ngikobokera, yes. Ni igiki kintu cyakubabaje muri kugeza kuri iyi myaka ufite uyu munsi? Byonyine, ariko ntabwo nabivugira hano hantu, nzaba mbivuga, hari igihe nzabivugira ariko kitari iki gihe. Njye Oya. birahari ibintu Nari bibiri. ngusabye. Ubu mvuze nakubeshya, ariko hari ibintu bibiri, guys, muzakomeze kuri ino YouTube channel, nzabibabwira. Ni ibintu bibiri gusa, ariko birebire cyane ku Ugiye kurira. kugeza n'ubu. Tubireke. Kugiye Baba kurira. bari bazabe bahanze amaso Kugiye YouTube channel. kurira. Ntabwo ndira. Ugiye kurira ibyo Ase bintu mvaho. byakubabaje bingana iki? Mvaho. Ngo vuga kimwe basi. Ariko nturi. Nta kintu mvuga. Shavuga kimwe. Okay, ni igiki cyagushimishije noneho mu buzima? Ikintu cyanshimishije, wenda mpereye hejuru njya hasi, ikintu cyanshimishije ni ukubona award. Iyi ejo bundi? Yes, iyi award yaranshimishije cyane. Uzi ko wishimye ukuze. Nyine ndakubwira ngo ndi guhera hejuru umanuka. Yego, mana yanjye. Noneho waza muri kumvira hasi. Okay, ni no award. Ikindi kintu cyanshimishije cyane ni ukuba mbasha kuba nakitekerereza, nabyo biranshimisha. Hari umuntu uba atitekerereza benshi cyane. Ndimba tujya witekerereza, uyu mushinga ufite niwe witekerereje? Ah, umuntu aratekereza. Akagisha Ahubwo n'inama. Akagisha Aha, n'inama. noneho Ariko hari umuntu niwe, ubundi umuntu niwe ubanza Oya, ukitekerereza. Akenshi rero ni byiza ko uvuze gutya. Akenshi abantu benshi ntabwo bitekerereza, baba bataba batekerereza. Oya, umuntu utitekerereza ntabwo aba ahari. Aha njye rero biranshimira. Uritekerereza. Ikindi ni uko nkora ibyo nkunda, biranshimisha cyane iyo ndi gukora ibintu nkunda. Yeah. Ninde mu role model wawe muri sinema? Nawe, kuko akenshi njye kuvuga ngo ni uyu n'uyu, akenshi character zanjye zitandukanye n'izawe. Yes, zitandukanye n'izabo cyane cyane pe. Ntabwo navuga ngo ni uyu nguyu, kuko role model wawe nyine aba ari role model wawe, ariko akenshi yaba amafoto, yaba imyambarire, nta hantu bihurira pe. Njye ni njye nyawe. Uretse mu Rwanda no mu Kagarama aho utuye, ahandi mu kindi gihugu uzi ni ikihe? Igihugu nzi? Kitari u Rwanda no mu Kagarama. Nagiyemo njyewe? Yego. Ho ni Uganda na Tanzania. Ubu ni Uganda. N'ejo bundi aho ngura mu ruhushya ngende. Ejo bundi ugiye Uganda? Tanzania ura mu ruhushya ngende. Ntabwo ntabwo uragera ku rwego rwo gusimbukira za Nigeria Oya, njye akenshi iyo ngiye, njye ngenda ngiye mu kazi. za So, Dubayi. Ngenda ngiye mu kazi, naho hose nzagenda majya. Nawe ugenda ukina? Ah, akenshi ngenda ngiye mu ndirimbo. Babashe kugera za Dubayi nawe, kuko nabona gusa n'umuntu waba waragezeyo. Oya, ntabwo ndajya, ariko nzajyayo n'ejo bundi gusa haboneka akazi, ngenda nshuti nkagaruka bitewe n'ibyo nkora. Utekereza iki kuri aba bakobwa? Ngira ngo urabazi benshi, wenda harimo n'inshuti zawe, hari n'abo muziranye. Urinde ukabona bagiye za Nigeria, bagiye Si birenze se? za Dubayi. Biba birenze. Iyo bajya bagenda ahantu igitire y'akazi, njye ngende nikorere. Ugenda akuraho inomero z'umuhanzi, z'umudirector, azanye igihe ati Kuki atabona? Kibanjyanye. Hariya hantu hariyo n'abagwizatunga, pucu. Abagwizatunga babaye? Hariya hantu hariyo abagwizatunga. Ese wowe turi kumwe nayo ufite, kandi uzangurira imodoka? Nta n'uwo nzakugura imodoka gusa. Nawe noze nabanjye yayo. Nzakubakira n'inzu. Se wa imodoka wajya uyicyura hehe? Imodoka wayishyira he? Nzaba ari mbibonye, ubu nzigurira akamodoka ndavuga ati nakandimba ati shade wapi. None se nzayiguhere kuri YouTube? Ni ibyo byo uzabikore, ariko atari prank. Njye ntabwo nkunda prank. Si prank. Prank wapi. Umuntu yagu- Ariko nimba biri sérieux ya. Umuntu yagukorera prank ukagira ukaba ukishubije ko. Oh, prank no, sinkunda prank. So guys, nizere ko tutari kubarambira. Ntabwo turi kubarambira, njye mutuze ndakeka. Nizere ko tutari kubarambira. Hari Hanyuma ibibazo bari uramutse kumbaza. ugiye Dubayi, hari nk'umuntu ugukeneye Dubayi? Unyeneye gute? Wavuze ko ugukeneye ugiye mu kazi ako ariko kose kari buguhe Ariko amafaranga. navuze akazi nkora, ntabwo ari ako ariko kose, kuko sinashobora guhinga, sinashobora gukopera umuntu mu nzu nini nanjye iyacu iri kunanira. Sinashobora kujya guhekera umuntu umwana narabyara uwanjye. Hari nyine narakora natakora. Okay, nibyo. Yeah. Ugiye mu kazi usanzwe ukora waca ngahe nka Dubayi? Ese Uganda ho uca ngahe? Tanzania uca ngahe? Yeah, biterwa. Kenshi iyo bakwishyurira rero turi indege, binaterwa n'uko muvugana ku giciro, bakanakumenya aho uri burare, hoteli runaka uri buraremo, ukagera nyine uzi kuri na safe, ufite na bouncer. Yeah. Wowe uhera ku mafaranga angahe? Amake ni angahe? Amake ni 600 kuzamura, amake nyine, kandi bitewe n'ukuntu ubanye n'uwo muntu. 600 kuzamura? Yeah. Nyine make cyane nyine, bitewe n'ukuntu ubanye n'uwo muntu. Y'amafaranga Umuntu akavuga y'amadolari? Oya, ni amanyarwanda nyine, bitewe n'ukuntu ubanye n'uwo muntu nyine. Ubwo just ndi mvuze umu friend wanjye wanjye yakwishyuriye yamagurikije indege, yanyishyuriye indege rero yamushakiye turu aho yanshakiye aho urara, kurara n'ibyo kurya n'ibyo na kurya bouncer na bouncer. zindi. Yes, nkamenya ko hari n'imodoka izaza intwara aho nshaka. Ubu umeze uteye uri kumwe na bouncer hirya muri ibyo bihugu? Nta bintu birenze, kuko nanga mu Rwanda umuntu aba akwiye kumugira anytime hari impamvu. Urumva uteganya kuba Nta bouncer uratungaho? Njyewe? Ubutaha tuzaza hano ku kiganiro tuzanye na bouncer. Na bouncer. Haza kokera abo bana ruguru. Niko bigenda. Ko mwakize. Hanyuma tugaruka hano i Kigali rero, ko ntuvuga yanjye. Uyo ndayavuga, amafaranga yawe. Yanjye ni menshi. Ndayavuga cyangwa uyavuge. Ayanjye ni menshi, ariko nushaka unayavuga, by the way, kuko Ese unateye isoni, ndayavuga. Ateye isoni kandi. Kuko iyo utayama ntabwo nari buze, kandi sorry ko naryamiriye. Ariko waryamiriye, ariko ubutaha nizere ko Ntabwo utazaryamira. bizongera. Nendaga gukora, ariko kugira ngo mbanze nanawe kunyeneye cyane, ariko dore Wari wampangayikishije kuko wari ugiye guhagarika. Ndimbati ntazambura, azarwara, ntabwo bizagenda neza. Oya, ntabwo nakubura. Ntiwambwiye ko utazongera? Ntabwo bizongera, ariko uzamura ubushya n'igihe ejo bundi nzagenda. Uzamara igihe kingana iki? Ni nk'aho kumwe cyangwa iminsi ingahe. Bashootinga, nitumara gushootinga mbucya ugende, uzagaruka n'ubundi twongere dukomeze. Nta kibazo. Ubu warayamaze kuyakenyereraho? Avance barayiguhaye? Avance nkwiye kuyifata nk'uko naba wayimpa. Eh? Cyane, nazo ni gute ugenda hano nta avance ufite? Ariko rero ujya ugera ubura agacupa. Agacupa k'iki? K'inzoga nyine, kako ugure nka ka Hennessy, abantu baka Akareka. kavimvireho. Dore amafaranga urimo urakorera, amafaranga menshi. Okay, reka dusoza, n'icyo wabwira abadukurikiye cyangwa se abazareba iki kiganiro tugiranye? Nta kintu nababwira, ni uko tubishimira. Saba nta muntu uba uzi umuntu nyine uwo ari we ku murongo, ariko turabishimira iyo turebye urukundo muba mukunze, mudukunze. Ntabwo navuga ngo mukunze channel ye, ariko mudukunze, kuko nitwe muba muri kureba, mukurikira. Turabishimiye, ntabwo tuba tubatereranye. Hari igihe tureba comment, tuzenguruka, musaba like, dushyiraho ngo kande ku gafoto, ibyo bintu byose umuntu aba abikurikirana. So ikindi kintu nababwira, mugiye mukomeza mutubwire aho mubona amakosa, nihaba imbogamizi tuzaba tubamenyesha. Mukomeze mudukurikirane kandi ndabizi ko bizagenda neza. Ikindi kintu nababwira ni uko tubakunda, turabakunda, turabakunda. Nicyo kintu ndi kwibandaho cyane, tuba dutewe ishema nawe. Urakoze cyane. Reka tubabwire ngo ni akagaruka, kandi filime bagiye kureba Ni show ibanga. Irimo Yaba kwica, hari irimo abantu ukwica, basobanutse. Harimo kwica, harimo Kandi kuribwa, tubabwire harimo ngo kujya mu byose ijuru. birashoboka. Byose birashoboka. Indyo imwe wapi, ubu hari gahunda yo kurya imvange. Kandi ikindi, mwese mukomeze murebe, namwe muze tubashyire mu bundi dukino tuzajya dukina twenyine, wapi, namwe mwese murakenewe. Ariko iyi filime irimo n'abandi batatu. Ye, namwe mwese murakenewe, n'abandi barahari, muzahita mubabona, ariko Kandi namwe mwese tuzakomeza murakenewe. twongeremo n'abandi. Cyane, abo muzashaka. Ako se tuvuze ngo Bye. tubihanikire hejuru cyane. Bye.